reka ntugire ngo wa kanya ibi byose hano kuri shami tivi ukurikira amakuru n'ibiganiro tubagezaho umunsi ku munsi reka twinjire muri iyi nkuru neza murabizi perezida paul kagame wa repubulika y'u rwanda ndetse na perezida felix antoine tshisekedi wa repubulika y'ademokarasi ya kongo biteganyijwe ko bagomba guhura bakaganira ku bibazo batumvikanaho biri hagati ya repubulika y'ademokarasi ya kongo ndetse n'u rwanda icyo nabanza kubabwira ni uko perezida paul kagame ndetse n'u rwanda muri rusange bashinja igisirikare cya kongo ndetse na kisekedi muri rusange gufatanya n’inyeshyamba zo mu mutwe w'iterabwobo fpr umutwe urimo abasize bakoze jenoside yakorewe abatutsi mu rwanda ndetse umutwe ukomeje guteza umutekano muke mu karere u rwanda rero rushinja iki gihugu gufatanya nawo mu bikorwa byabo byose ndetse yuko babahaye indaro n'ibindi byose bifuza repubulika y'ademokarasi ya kongo ku rundi ruhande ishinja u rwanda gushyigikira umutwe witwaje intwaro wa makumyabiri na gatatu umutwe ukomeje kurwanya ndetse no gutsinda repubulika y'ademokarasi ya kongo n'igisirikare cyayo uyu mutwe ushinja leta ya kongo kubicira abantu cyane cyane abavuga ururimi rw'ikinyarwanda iyi emuventi etwowa ivuga yuko repubulika y'ademokarasi ya kongo yiyemeje gutsemba abo mu bwoko bw'abatutsi bavuga ururimi rw'ikinyarwanda ndetse cisekedi aherutse ku mukigano n'abanyamakuru kuvuga yuko izinya nyeshyamba za mumakumyabi ndetse n'abitwa abavuga ururimi rw'ikinyarwanda muri kongo ko atari abanyekongo ahubwo ko ngo ari abanyarwanda aricyo cyatumye rero avuga yuko ngadashaka kuganira na mu makumyabii bwayo ahubwo ashaka kuganira na perezida kagame kuko ngo atemera yuko bari ari abanyekongo ahubwo yuko ngo ari u rwanda ruri muri repubulika ya demokarasi ya kongo hanyuma rero kubabwira yuko cisekedi aherutse kujya muri angola murabyibuka yuko impamvu yo kujya muri angola ni iyihe ndetse impamvu y'uko perezida kagame ahuzwa na cisekedi bagahuzwa na perezida joao laurence wa Angola ni uko inyafurikane cyangwa se umuryango Afurika yunze ubumwe bashyizeho uyu perezida wa Angola. kugira ngo abe we aba ari we uba umuhuza mu matati ari hagati y'u rwanda na kongo ndetse no mu kibazo cya makumyabiri na gatatu muri rusange hanyuma rero uyu mugabo rero gisekedi aherutse kugira ngo urjya muri angola aganira na perezida fayikise gisekedi ku ruhande mu ibanga rikomeye ibyo baganiriyeho nta bindi n'isituwasyo sekirotere imanitere iri mu burasirazuba bwa repubulika ya demokarasi ya kongo nyuma yaho rero baje guhurananyakubahwa perezida w'u rwanda paul kagame nawe baraganira nuko bahita bapanga rero ukuntu bagiye gusikejaringa cyangwa se kureba igihe bazahuza abaperezida bombi hanyuma hakarebwa akarebwa icyakorwa hagati yabo no kuvuga bakaraba uburyo bashobora kuganira bagashyira ibintu ku murongo hanyuma rero ubundi kize kedi ubundi yari avuze ko atazongera kwicara na perezida kagame ngira ngo ni mubyibuka mubyibuho cyangwa ubwo yiyamamazaga kuyobora iyi manda yiwe ya kabiri yatorewe ku itariki makumyabiri z'ukwezi kwa cumi na bibiri na makumyabiri na gatatu ndetse akayirahirira ku itariki makumyabiri z'ukwezi kwa mbere bibiri na makumyabiri na kane uyu mukuru w'igihugu perezida wa repubulika demokarasi ya kongo yari yiyamamazaga yari uzatigiwe ntabwo nshaka kongera kubona na kagame Ati “ ahantu tuzahurira ni imbere y'imana iri kuducira urubanza n'aho ibyo guhura nawe we imbonankubone ntabwo bishoboka nyuma yaho rero yaje kwisubiraho aravuga ngo arashaka kubonana na perezida kagame rero uko ukuntu yakoze umuntu yakwita kwivuguruza akongera guhura na kagame byatumye akongera kwifuza guhura na kagame byatumye abasesenguzi babugati ariko se uyu mu perezida uvuga ikintu ejo akagisimbuza ikindi ubundi ni n'igute wamwizera wamwizera ute ko noneho ibingibiyavuze ibingi azabikora reka rero twinjire muri iyi nkuru urabona rero muri uko guhura kwa president kagame na wa Angola uko guhura na cisekedi na, na wa Angola kugeza ubu ngubu eh, president Joe jo wa Angola kwa kabiri yakiriye minisitiri ubanye n'amahanga wa Republika ya demokrasi ya Kongo bwana Christophe lutundula ibiro ntaramakuru rero bya angora angop uh, na perezidense y'iki gihugu bombe batangaje ko lutundula yari yashikirije lorenso ubutumwa bwa mugenzi we Felix antoine cisekedi kugeza ubu ibikubiye muri ubu butumwa ntabwo bizwi gusa ibi biro ntaramakuru bya angora yavuze ko bwaba bukubiyemo amakuru ajyanye no gutegura uguhura hagati ya president cisekedi wa repubulika demokrasi ya congo ndetse na paul kagame w'u rwanda uruzinduko rwa rwarutundura i rwanda rwakurikiye urwo perezida paul kagame yahagiriye muri uku kwezi kwa gatatu n'uruzinduko rwasize umukuru w'igihugu na lorenso baganiriye ku makimbirane ari hagati ya repubulika y'igihugu ya kongo n'u rwanda ndetse yemera kuzahura na cisekedi bakayaganiraho mu rwego rwo kuyashakira umuti cisekedi mu kwezi gushize nawe yagiriye uruzinduko i irwanda nawe yemerera rorenso ko yiteguye guhura na, na, na perezida paul kagame bakaganira muri bibiri makum na makumyabiri na kabiri nibwo umwuka watangiye kuba mubi hagati y'u rwanda na congo uh, nyuma y'igihe gito ingabo z'iki gihugu zari zimaze zinjiye mu ntambara n'umutwe wa M makumyabiri na gatatu igihugu cya kinshasa gishinja u rwanda kuba rirwo rwaba aruha ubufasha bwaba ubwa gisirikare cyangwa bw'amafaranga n'ubw'intwaro mmabiaatatu gusa rwo rugahakana ibi birego president paul kagame cyakora mu minsi ishize yatangaje ko ntawagomba gusaba uruhushya rwo kurinda u umutekano mu gihe cyose umutekano warw ubangamiwe nabarimo na FTRL bahuriye mu mugambi wo kuwuhungabanya nk'uko president Tshisekedi uh, yabyivugiye yuko ngo ashaka kuzakuraho ubutegetsi bw'u rwanda afatanyije na w'u Burundi turavuga ibi ngibi rero birumvikana ko mu minsi za mu gihe kitaramenyekana umukuru w'igihugu cy'u rwanda n'umukuru wa reublika ya demokaso ya kongo bazahura ubu butumwa rero eh Lawrence yakiriye buje gukurikiye uruzinduko rwa paul kagame muri icyo gihugu ntago biri kuvugwaho rumwe n'abatari bake ariko birumvikana ko tuzamenya heyeroma icyari gikubiye muri ubu butumwa turavuga ibi rero mu gihe n'ubundi mirwano ikomeje mu burasirazuba bwa kongo mu gihe mu gitondo cyo kuri uyu wa gatatu tariki makumyabiri z'ukwezi kwa gatatu bibiri na makumyabiri na kane imirwano ikaze yahuje ingabo za kongo valide se n'ihuriro ryayo n'abarwanyi ba emuventura mu gace ka bihambwe na mema muri iyi mirwani rero humvikanye uguturika bukomeye ku ziremereye aka gace ka bihambwe gaherereye ku muhanda munini ugana ku murwa mukuru wa taransifuware ya masisi mu birometero bitandatu uvuye mu mujyi wa rubaya ni kari gasanzwe kamenyerewemo imirwano gusa uyu munsi byabaye bibi kurushaho imirwano ibaye mu gihe mu ntangiriro z'iki cyumweru hari hari agahenge hagati y'impande zombi nyuma y'uko muri mu mpera z'icyumweru gishize hafi mujyi wa sacyi habera ikaze yaguyemo Abagwazalendo. n'ingabo z'abarundi benshi ku munsi w'ejo ku wa kabiri n'umunara ya kivu ya majyaruguru faridese yari yatangaje ko bidatinze umujyi wa rugwindi hamwe n'ibindi bice biwugaragiye byo muri ducuru umunara ya kivu ya majyaruguru zigiye kuwigarurira nta kabuza na muri iyi mirwano yaramutse amakuru ahari ni uko ingabo za faridese zo zagabye ibitero ariko iyo muventura ikirwanaho ikarinda abaturage mu buryo buri porofeshiyoneri kugeza ubu ngubu rero andi makuru ari kuvugwa muri iyo mirwano ni uko kugeza ubu ngubu umutwe w'inyishyamba makumyabiri na gatatu uvugwaho kurasa ibisasu mu birindiro by'ingabo za repubulika ya y'idarapo rya kongo fayrdese n'abambari bazo bafite umujyi wa sacye mu mujyi wa sacye no mu gace ka laciveri gaherereye mu burengerazuba bw'umujyi wa goma kwa kabiri tariki cumi n'icyenda werurwe nibwo ibyo bisasu byarashwe imirwano ikomeye yari irimo iry'imbere hagati ya muventura n'ingabo bahanganye hadiyo kapi yatangaje ko ibisasu byarashwe mu birindiro bya faridese ibya monosiko ndetse n'iby'ingabo za sadek byaturukaga mu misozi igenzurwa na muventura byarashwe cyane ahitwa mu bambiro kugeza ubu ntibikimenyekana niba hari abo ibyo bisasu byaba byahitanye ndetse ntacyo uruhande rwa faridese ruratangaza kuri aya makuru amakuru atangwa n'abaturage b'isake cyakora avuga ko hari umuturage umwe waba wishwe na biriya bisasu mu gihe abandi bane bakomerekejwe nabyo abandi barihisha bikomeye kubera yuko bari bageramiwe ubuzima bwabo buri mukaga turavuga ibindi ibi bintu rero mu gihe umutekano ukomeje kuba mubi mu burasirazuba bwa kongo ndetse abaturage batari bake bakaba bakomeje kuva mu byabo biravuga ko cyane cyane abaturage bo mu gace ka sake bavuye murutwo duce bagana igoma ndetse hakaba hari inkambi iri mu gace ka mugunga icumbikiye abo banyekongo benshi kugeza ubu ngubu bigaragara yuko M23 itashaka gufata umugi wa goma n'ubwo ibifitiye ubushobozi abasesenguzi bavuga yuko mu gihe M23 yafata umugi wa goma byashyira ubuzima bwa benshi mu bivuze ngo abatuye umujyi wa goma nta yandi mahitamo afite bafite guhungira mu rwanda ndetse n'ahandi habakikije ibintu byatera akaduruvayo mu karere k'ibiyaga bigari ikindi cya kabiri kiri kuvugwaho nuko iyi m 23 izi neza yuko umujyi wa goma ari igicumbi cy'imiryango mpuzamahanga ikorera mu burasirazuba bwa kongo ndetse ikorera n'ikinchasa muri rusange kuba rero emuventura ngo yafata umujyi wa goma bikaba bishobora gushyira mu kaga ibyo byose icyakoza ikomeza kuvuga ko n'ubusanzwe ngo itagigaga ibitero ahubwo aho amasaso aturuka ariho bakurikira bakayacecekesha ikavuga ko rero mu gihe byaba ngombwa yuko emuventura yagabwaho ibitero biturutse mu mujyi wa goma n'ubundi izabikurikirana kugeza icicekejeje imbunda inshuti bakunzi bacu twatangiye tuvuga iki ku biganiro biri hagati y'umukuru w'igihugu wa repubulika y'ademokarasi ya kongo ubwana felix antoine ciseke ndetse na mugenzi we w'u rwanda nyakubawa paul kagame ku biganiro bagomba kugirana na murangora ntabwo biramenyekana aho ibiganiro by'ubutaha bizabera ariko birumvikana yuko bitazatinda ikintu nababwiye ni uko rero umu minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa repubulika y'ademokarasi ya kongo ubwana christophe rutundura yafashe ubutumwa yahawe na mugenzi yahawe na perezida wicize kedi hanyuma akabugeza kuri Joe joao wa Angola abo ngabo rero ubwo butumwa ibikubiyemo ntabwo byamenyekanye ariko perezidanse ndetse n'ibiro ntaramakuru bya angola bikaba bigaragaza yuko bifite aho bihuriye n'ikiganiro cyangwa se n'ubuhuza bugomba kuba hagati y'umukuru w'igihugu wa repubulika demokarasi ya kongo Felix kisekedi ndetse no mukuru w'igihugu cy'u rwanda paul kagame ni ibiganiro bigomba kuzaba bigamije guhosha amakimbirane n'umwuka mubi ukomeje kuranga ibihugu byombi kuko kuva biri na kabiri ibi bihugu byakomeje kureba na nyuma yuko repubulika ya demokrasi ya kongo ishinje u rwanda gufasha umutwe witwaje intwaro wem makumyabii na tu, ukomeje kubica bigacika mu buraso bwa kongo hanyuma u rwanda narwo rero rukaba rushinja kongo gufasha fdrr ibihugu byombi bihakana buri ij, ij, kimwe ikirego cyo cyo cyose bishinjwa na kigenzi nej, nej, cyacyo nshuti bakunzi bacu mundi ukurikira ibi byose ano kuri shami reka nkubwire ko gukurikira amakuru yacu n'ibiganiro bitagoye ukandisha ijambo subscribe gusa ubundi amakuru yacu akajya kugeraho ibihe byose reka tugaruke mu kanya